kuze kwa Yesu amakuba yawe uyamugire mugire buhoro ibikuriza we kugira ubwoba kandi wirira. Yesu nashimwe ifite umusaraba mwene data, urakoze cyane kugira ngo dusangire ijambo ry'Imana mu mwanya muto. Turacyari ku mbaraga z'amasengesho. Hari akantu ngira ngo uzamfashe gutekereza. Nusoma 12 njya kuzindi ntumwa umurongo wawo wa mbere. Bibiri kavuga ngo nuko Herode ngo afatira bamwe bo mu nzu y'Imana kubagirira nabi. Ngo Yicisha Yakobo inkota. Ngo abonye ko anejeje Abayuda ngo ariyongeza gafata na Petero. Ngo Petero arirwa mu nzu y'imbohe. Yaka bitoro bigira umwete kumusebera ku Mana. Ngo bukeye Herode yari umusohore ariko Imana ngo yinjira mu nzu Petero arimo, ngo urumuri rwaka mu nzu, amakomanga kumva avura amubwira ngo byukwambara inkweto arazambara kenyera umukenyero wawe ati nkurikira, ngo inzugi zirakinguka mugeza hanze. Akantu karimo gakomeye rero ni aka ngaka, Yakobo yarapfuye ako nkeka yuko Yakobo ajya mu nzu y'imbohe abarokore babimenye bo mu gihe cye. Yakobo uvuga hano ni mwene Zebedayo uvuka na Yohana wagiye Patimo. Bumvaga rero ntacyo yaba, barokatse Petero Yakobo yabiki umuntu w'Imana wabanye na Yesu. Ariko Yakobo yarafunga buri umusengera, abuze umusengera icyavuyemo ni urupfu. Bukeye rero ngo Abayuda barishima kubera yuko Petero kubera ko Yakobo apfuye, ariko wasanga hari undi usigaye witwa Petero. Niko kuvuga kumubwira bati rero ni wice na Petero nibwo uzabugize neza. Nabwo aramufata amufashe ariko isabato igiye gutangira. Asanga rero amategeko yabo ntiyemeraga yuko isabato itangira bari mu kazi, bavuga ati reka tumubike tuzamwice iminsi mikuru ishize. Ngo ariko abitorero baravuga bati iyo periode washyizemo hagati yo kumufunga no kuzamwica katwibyaza umusaruro. Buriya nawe imbere yawe ufite ibintu bimeze nk'ibyo, ufite amakuru kwa muganga, ufite urubanza uzajya kuburana, ufite ibintu biri imbere baguhaye, ufite ubwoba. Ariko nkubwiye ikintu wasengeye ni ikigumuko cyari kiri, ibyo byandike ahantu. Ikintu cyose wasengeye ntawe gikomeza kumenya ko cyari kiri, ikibazo cyose wasengeye. Ndashaka kugira ko abitorero bafashe bagize umwete muri icyo gihe bamaze ko Petero afunzwe, bo barasenga cyane kugeza iryo joro bucya musohora mareka w'Imana mukuramo. Gira Yesu byose ni shuti yawe ibikubabaza nibigutera arakunda fasha abashavuye wizeye ijambo rye kandi wirira. Buriya kuba ufite amakuru y'ibintu biri imbere yawe bibi baguhanduriye cyangwa bakweretse ntibavuze ko bisohoye, kuba bakweretse impanuka, bakweretse ubwiwe ibintu wabirose cyangwa wabibonye bivuze ngo birabaye, reka da bivuze ngo senga. Nimpamvu Yesu yabwiye intumwa ze ngo basenge batagwa mu moshya. Yarababwiye ati mwe guta igihe, nta mwanya wo guta igihe, nta mwanya wo gupfa ubusa dufite. Umwanya wose uzabona usa nkaho urimo ubusa, azari umwanya wo gusenga. Icyo nshaka kukubwira nuko ntabwo turi abantu bagowe babuze uko babigenza bumiwe. Hari abantu ubona rwose batazi icyakurikiraho, ariko twebweho dufite aho twajya. Isi iragowe, ifite ibibazo n'ingorane, ariko ufite uko wabigenza. Umva nkubwire rero icyo gihe ibyo bintu utinya nubisengera ntabwo ariko bigomba kumera. Ikintu cyose usengeye gihindura ishusho yacyo. Abantu bazengurutse Yeriko bakibwira ko Yeriko ntacyo yabaye, arayizenguruka ku munsi wa mbere barataha. Baravuga bati babonaga bazenguruka bazize ibi byo barimo ni ibiki. Natwe iyo dusenga twita baduseka, n'abavuga ati seho basengeye bakuyemo iki, ariko icyo twasengeye nibategereze barebe. Yeriko bayizengurutse umunsi wa mbere barataha, isa nkaho ntacyo yabaye.
ariko mu isi y'umwuka yari yakibaye no ku munsi wa kabiri kugeza ku munsi wa karindwi yari kigihagaze munsi wa karindwi bazenguruka karindwi yari kiragwa ndashaka kukubwira ko Imana itakurusha kandi Imana ikuvuna impamvu kubwira gusenga izi impamvu impamvu yongera kukubwira ngo ngira usenge izi kiri kukoreka yewe na Namani pe yarabwiwe najye muri Yorodani karindwi ese ukibaza yajyayo rimwe ntiyari gukira ariko karindwi gafite icyo kavuze hari ibyo ari birimo bikoreka natwe tuzakomeza gusenga ntabwo tuzabireka ntituzabikomeza nk'abari gutera ikiraka twabigize ubuzima bwacu ikintu cyasengewe ntikigomba kuko cyari kiri niyo mpamvu numara gusenga ngo wizere kuko isengesho rigira icyo rigikoraho yariko ntiyaguye ku munsi wa nyuma ahubwo yariko yaguye bagitangira kwizenguruka komeza uzenguruke ducika intege Imana iguha umugisha we kugira ubwoba kandi wirira we kugira ubwoba we kugira ubwoba kandi wirira we kugira ubwoba we kugira ubwoba haleluya kandi wirira we kugira ubwoba we kugira